Ikaze cyane, mwakoze kubana natwe, mukomeze kugubwa neza kandi mugire ibihe byiza. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku izina Sharifu. Sharifu ni izina rihabwa umwana w'umuhungu ry'Icyarabu, risobanura umunyakuri cyangwa se inyangamugayo. Iyo ari umukobwa bamwita Sharifa. Sharifa arikunda cyane kandi kenshi uzasanga aba ari sérieux kandi yifata kenshi. Sharifu yizerera mu myanzuro ye n'inama yigira, kenshi ntakunda inama z'abandi. Sharifu kandi ngo ibyiyumviro bye bimworohera kwandika kurusha ko yabikubwira. Sharifu kandi ngo iyo yasohotse ahantu hari ibidukikije ngo aba yumva bimunyuze cyane. Sharifu kandi ngo iyo ari mu rukundo arakunda by'ukuri, kandi ngo ntabwo aba ashaka icyakuvugwaho na kimwe iyo mukundana. Sharifu kandi ngo ntabwo ajya apfa guhitamo inshuti, ariko iyo ahisemo inshuti iba ari iyo ngiyo. Uwo yari Sharifu twagarutseho uyu munsi. Niba nawe ushaka ko tugusobanurira izina, jya hasi muri comment section uryandike, tuzarigarukeho ubutaha. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ni Delphine Topic. Kore subscribe mujye mubana natwe umunsi ku munsi.